essa comida de Wairo. E tinha os de Wairo, o Japão, mas tu que. Belas imanas tu que te. Que vai as animanas tu que é gay. A tu que me. Eu tô com a Jossi. A imana, rala tu que é algo ali ouve. E a vez imana da Ramiro. Candy, não sabe eu tu que quando não me vi nessa. Não queima o sumo rangueiro. E se, tinha os vídeos. Se ne rimuove su di un po' come ti rango ma rimane a dire a fare una haja candi a sciocco un po' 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 a sciocco
mfite ubutumwa Imana yampaye bwo kugeza ku bantu bayo, kugira ngo bamenye iminsi turimo, bamenye Imana basenga iyo ari yo, ndetse bamenye na Yesu basenga uwo ari we. Bikimeze bityo, ni ubutumwa bufite ingingo cyangwa se umutwe cyangwa se ufite mesaje ivuga ngo menya Imana usenga iyo ari yo. Kuko bimaze kugaragara yuko abantu benshi ngo barasenga kuko ntibazi Imana bagusenga iyo ari yo. Biba byiza rero iyo umenya Imana uri gusenga. Imana yambwiye kubwira abantu bayo yuko irambiwe rwose cyane abantu bakomeje kuyibeshyira, bakavuga ibyo itababwiye, ndetse bakomeza kubeshya abana bayo no kubeshya abakozi bayo bitwaje izina ryayo, bitwaje ijambo ryayo, ko nibatihana ngo bagarukire hafi bareke gukomeza kuvuga no gukora ibyangwa n'Uwiteka ko Imana igiye kubashyira kukabona bose. Nyine aho ngaho Imana imbwiye ijambo rikomeye cyane nko kubwira abantu, cyane cyane abantu b'abayobozi b'amadini n'amatorero, ko bagomba kuva mu bintu byo kuyobya ubwoko bw'Imana, ahubwo bakavura igisebe nk'uko bikwiriye. Kuko umuganga wese ngo iyo avura igisebe ntabashe kucyoza neza, ntabwo igisebe kibasha gukira. Nubwo ugira Imana yampaye nko kubwira abantu bayo, kandi birakwiriye yuko mu by'ukuri tubwiza abantu ukuri kugira ngo bamenye Imana gusenga iyo ari yo. Kandi uko Yeremiya yavuze avuga ngo niwanga kubwira umunyabyaha yuko agomba kureka icyaha cyiwe akora ibyo Imana ishaka, akazapfa azize ibyaha yakoze, byanze bikunze ni kwa kumuburira, wowe wanze kumuburira ibyo bintu uzabibazwa. Ariko nabwo ni umuburira akanga kumva agapfa azize ibyaha bye cyangwa se akarimbuka azize ibyaha byiwe, wowe ubugingo bwawe uzaba uburokoshye. Imana irambwira ngo abantu nibabwira abantu ukuri, babwire ibyanditswe, bavuga ibyanditswe byera uko biri, kandi bareke kuvuga ijambo ry'Imana bica hejuru ku bw'indonke z'abantu, ku bw'inyungu z'abantu, ahubwo nibashire amanga bavuge iby'Imana, barusheho kubatura abantu mu byaha barimo, barusheho kwera Imana no kuyivuga uko bikwiriye. Imana yongera kumbwira ngo nimbwire abantu bayo mu minsi ya none bave mu nzira zidatunganye. Birababaje kandi bitera agahinda karekare cyane yuko abantu aho kugira ngo basenge Imana uko bikwiriye, uyu munsi bari kujya mu nsengero kubera ko bashaka ubwinshi bw'abantu, ntabwo bashaka ubwinshi bw'abakijijwe, ahubwo turi gushaka ubwinshi kugira ngo insengero zuzure tubone indonke zacu. Imana irambwira ngo mbwire abantu rero yuko ibyo ngibyo birambiwe cyane rwose, yuko igiye kugaragaza abasenze Imana by'ukuri ndetse n'abatarayikoreye. Irambwira ngo mbwire abantu bayo yuko igiye kurobanura intama mu ihene. Imana njya kumbwira ngo mbwire abantu bayo mu minsi ya none yuko ikintu Imana irambiwe ni uko irambiwe cyane rwose kubona abantu basigaye bafata impu zabo cyangwa se uruhu rwabo bagahindura ishusho Imana yabahaye. Mu kintu Imana kiyibabaje mu minsi ya none, irambwiye ngo mbabwire ngo birayibabaje cyane kandi ntabwo izaceceka rwose. Irambwiye ngo mbese ko igiye kubabaza ibyo yabahaye
bazerekana iki imbere yayo, baramaze kwishyiraho ibindi bintu byabo batahawe n'Imana. Muri make iravuga ngo bafite ubwenge, bamaze kugira ubwenge bwo gutekinika cyangwa se bwo kwishyiraho ibindi bintu byabo. Ariko igihe kirageze kugira ngo Imana izi ibaze buri muntu wese ibyo yamuhaye, ingingo yamuhaye, umubiri yamuhaye, uburyo yagiye awukoresha akiri muri iyi si. Birakwiriye ko rero buri muntu wese amenya cyangwa se akimenya kugira ngo arusheho guca bugufi imbere y'Imana no gukora ibyo Imana imusaba. Imana irambwira ngo birakwiriye yuko bagarukira hafi rwose, bakava mu byo bibwira ndetse n'ibyo bakora bibi, bakarushaho gukora ibyo Imana ishaka. Imana irambwira ngo mbwire abantu mu minsi ya none bamaze kunezerwa rwose, bibagirwa Imana, bibagirwa imbaraga zayo, ubutunzi Imana yabahaye aho kubukoresha mu nzira yo kubaha Imana no gukora ibyo Imana ishaka. Uyu munsi turi gushinga amahoteli meza, tugashinga za bara nziza, tugashinga amarongi meza, kandi ayo marongi ibiyakorerwamo ndetse n'ibiyaberamo, Imana yarambwiye amabwire ngo ihaze umunuko wabyo, igiye gushyira buri muntu wese ukabona bose. Namwe mbwira abayobozi cyane cyane kugira ngo barusheho guca bugufi no kubaha Imana, kuko ubuyobozi bwose butoka ku Mana, ntabwo umuntu aba umuyobozi Imana atabyemeye. Biba byiza rero iyo umaze kuba umuyobozi ariko ugakora n'ibyo Imana ishaka, nibwo Imana igushyigikira. Imana irambwira ngo mbahereze urugero rwa Dawidi, nubwo igihe cyageze agakora ibyo Imana idashaka, ariko nawe ingaruka z'ibyo yakoze yarazibonye. Twigire rero ku bantu Imana yagiye ishyiraho ku ngoma z'abami ndetse no muri Bibiliya, kugira ngo dukore ibyo Imana ishaka, turusha gutunganya isi tuyigira nziza, kuyigira umuvumo. Imana irambwira ngo mbwire abantu bayo yuko rwose irambiwe icyaha cy'ubutinganyi kiri gukomeza kuba kogera cyangwa se kwamamara mu minsi ya none, yuko buri muntu wese agomba guca bugufi. Abantu barabwiye inshuro nyinshi banze kumva, ariko igihe kirageze kugira ngo bigaruke ku mutwe wa buri muntu wese wagiye gukora mwene ibyo bintu. Maramwe mwabwire ngo abantu bose bagiye barushaho kugenda babyihishamo, ndetse hamwe n'abantu bamwe na bamwe bitira izina ry'Imana nyamara batayisenga bakora ibyo bintu. Igihe kirageze kugira ngo abo bantu bamenyekane, kandi Imana iramwe amabwire ngo iherezo ry'ifite umubiri byose rije mu maso yabo. Imana iramwe amabwire ngo birakwiriye yuko bakora ibyo Imana ishaka, bakava mu byo bibwira, bakarushaho gukora ibyo Imana ibashaka mu minsi ya none. Imana iramwe amabwire ngo ibihugu biri muri iyi si ndetse n'abategetsi cyangwa se n'abami babyo cyangwa se n'abayobozi babyo, yuko mu gihe cyose badahagurukiye kurwanya ibi bintu, batabuki kurwanya iki cyaha cy'ubutinganyi, bigiye kuzaba nk'isodomo n'igomora nk'uko byagenze icyo gihe. Imana mbabwire ngo yamanuye amazuku ndetse n'umuriro bikongora abantu b'icyo gihe bari bahari. Byari bitewe n'uko bari barabwiwe ariko bakomeza kwinangira, bakumva umuburo babwirwaga. Uyu munsi Imana yongeye kubabwira yuko badakoze ibyo Imana isaba, badakoze ibyo Imana bashakaho, ibyo byose bigiye kubaza ku mitwe yabo. Hari ibyo bamaze kwiringira, bamwe biringiye ubutunzi bwabo, abandi biringira imbaraga zabo. Imana iramwe amabwire ibyo byose bigiye kuba ubusa, nta kintu na kimwe kizarengera umuntu keretse uwamenye Imana kandi agakora ibyo Imana ishaka. Uwo nguwo Imana iramwe mbabwire ngo yamaze kumushyiraho ikimenyetso cyayo, uwo nguwo ararinzwe kandi Imana rwose izamurengera. Imana rero irambwiye amabwire ngo bagarukire hafi rwose, barusheho kubaha Imana, bakore ibyo Imana ishaka. Uru rwandiko nugerayo uzarubasomere, uhaye urwandiko nushikayo uzarubasomere.